Kavuse wo mu muryango w'ababikira b'Ababikira Mariya ku musozi wa Karumeli. Mbere na mbere ndashimira Imana yaduhurije hano twese twizihiwe guhimbaza isabukuru y'imyaka itanu. Mbere na mbere ndashimira Imana yaduhurije hano twese twizihiwe no guhimbaza isabukuru y'imyaka itanu y'ishapele ihawe umugisha. Ni ukuri ni umugisha kandi ni ibyishimo ku bari hano bose. Ndahamya ntashidikanya ko uko twishimye no mu ijuru ariko bishimye. Kuri uyu munsi utagira uko usa, nezejwe no kuba ndi kumwe namwe mwese muteraniye hano, by'umwihariko na nyiricyubahiro Kardinali Antoine Kambanda. Nyiricyubahiro Kardinali, iki kigo gifite umugisha kuko gifite Imana, kandi ahari Imana byose birahangwa, cyane cyane ibyishimo, amahoro n'amahirwe. Ndashimira umubyeyi wacu nyakubahwa Sina Gerard, ishyaka n'umurava agira mu bikorwa akora ndetse no mu isengesho ahora yifuza ko uwize hano wese yagira ubumenyi mu byo yigishijwe ariko buherekejwe n'isengesho. Mubyeyi, igicyo nabifuriza ni ijuru kuko mwarakoze kandi n'ubu muracyakora. Nyakubahwa Sina Gerard, ndabashimira mvuga muri aya magambo ni wambaye ikirezi ntamenya ko kera. Nk'uko mwadukanguraga kubitubwira ni ukuri koreje fondasiyo Sina Gerard utatswe n'ibyiza byinshi, reka mvuge urabikwiye. Mubyeyi, ubumenyi mwampaye mwumvisha gukunda Imana nibwo bwatumye ngira igitekerezo cyo kwiyegurira Imana. Numva ko nta kindi kiyiruta kuko navugaga ngo ndashyigikiwe n'ababyeyi bankunda. Ndashimira kandi Padiri Mukuru wa Paruwasi ya Rulindo mushingiraho nawe wamfashije, yambereye akabando gatuma ndushaho kumva munsi by'Imana. Aho igihe yabaga yaje gusoma misa yatuganirizaga nk'abantu bari mu gurupe vokasiyoneri, atubaza uko tumeze, atubwira ko kwiha Imana ari byiza ndetse no gushinga urugo ni byiza, ariko urugo ruzubaka ruzakomezwa n'uko uri umukristo mwiza. Atubwira ko no kwiha Imana ari uko ufite indangagaciro z'umukristo mwiza. Ndashimira Imana kandi ko nongeye kubona abarezi banjye bamfashije kuko kubageza aha bikesha bo, kandi murabona ko mutaruhiye ubusa, Imana ibahe umugisha. Ndashimira abapadiri ndetse n'abiyeguriye Imana batanga ubumenyi ndetse bakitanga kuko ahariho hava umusaruro mwiza, kuko baravuga ngo igiti kigororwa kikiri gito. Abafasha urubyiruko gushishoza amahoro yabo namwe ndabashimiye, Imana ibahe umugisha.
Varese namwe ba namwe ndabashimira cyane mbikuye ku mutima nabasaba gukomeza guhumurira bwiza abaje babasanga kuko ari mwe bavana umusaruro mwiza. Banyeshuri namwe mukomere kandi mukomeze urugendo nyagasani muri kumwe ntimugacike intege kuko hari ushobora kuvuga ngo jya nize agoronomi veterineri construction hoteli njya gukorera imana ntibindeba oya muvandimwe wanjye birakureba urugero nkanjye nize agoronomi ariko niyeguriye imana kandi ntacyo mbaye. Namwe rubyiruko ndabashishikariza kugira icyo cyifuzo ko kwiha Imana ari byiza nta gihombo kirimo. Ndetse ndashishikariza kandi urubyiruko kuyoboka amaseminari ndetse n'imiryango yari yihaye Imana itandukanye kuko iri shuri mu bintu itoza abana bahagana baza kwigira icya mbere ni ukuyoboka Imana. Nifuza